irasabwa kunganya draw ubusa kubusa cyangwa abantu barabyibagiwe ibyo byahindutse ku mugabane w'urayi ku gitego cyo hanze kidafite agaciro ariko mu bwami bwa Dr. Patrice Motsepe uyobora kafu munyasa South Africa warakubwira ngo igitego cyo hanze kiracyafite agaciro hataza kugira umva ngwango nihomba homboka ngo urabona ngo nitabyara ngo mukarangu irabyara inyana ngo nini na nini no kuvuga ngo API irasabwa gutsinda icyo ni kimwe icyakabiri API irasabwa gukora draw yigitego kimwe kuri kimwe bakiyambaza penalty API iramutse koze draw yibitego bibiri kuri bibiri API yakomeza no kuvuga ngo Gadidka ifite amahirwe amahirwe menshi ya mbere bafite nuko basabwa kunganya ubusa kubusa bagahita bakomeza icyakabiri barasabwa gutsinda bivuze ngo iyi match irimo imibare myinshi myiza ku ruhande rwa ekipe ya Gadidka yo muri Somalia myiza ku ruhande rwa ekipe ya APR bizaterwa na buri wese uko yiteguye niyo mpamvu ku munsi weje saa 9 kuri Kigali Pele isaa 9 zuzuye nkuko amategeko ya CAF abiteganya yibumbiye muri amarushanwa yabo yaba CAF Champions League na Confederation Cup ko ikipe yasuye igomba kubona byibura umunsi umwe cyangwa ibiri yo gukorera imyitozo ku kibuga bazakiniraho match bazakirirwaho nyamukandagira ku kibuga nyamukandagira mu kibuga kikese mitutu iyi kipe ikaba ari bw'ikipe bita Kiyovu Sport ngo itege kuturaryemererwa kuko Kiyovu Sport ni ikora saa 9 kuri Kigali Pele barabwira bati ni twebwe tugomba kuhakorera icyo bita imyitozo Mujye ku ruhande tubanze dukore. Kiyovu iravuga ngo twebwe turemera kandi duciye bugufi kubera ko mwabikoreye. Mwana dutwaye ibikombe bibiri bya champion shure ebyiri. Reka tuze gukora nyuma yanyu. Kiyovu Sport yarayikoze nyuma y'uko APR yarayikoze. Biteganijwe ko uyu munsi Gadidka iraza kwakorera. Ikipe ya APR Football Club iraza kwakorera. Ni no mpamvu Kiyovu Sport uyu munsi taribuze gukora imyitozo. Ikipe ya Kiyovu Sport uyu munsi ntibari buze gukora icyo bita zoezi cyangwa se imyitozo kereka abayihimenduka bakabona ikindi kibuga aricyo ko Kigali Pele ntibari buze gukora Kiyovu Sport biraterwa no kwa makipe yo miyemere kwakorera birumvikana hanyuma ikipe y'ingabo z'igihugu cyo wamenya makuru ava muri camp nuko abakinnyi bose bameze neza kandi bari tayari ngo morale ari yose ngo biteguye kuba bakwerimina iyi kipe ya Gadidka yo mu gihugu cya Somalia ubundi bagatangira gutekereza ikipe ya Pyramide irangajwe imbere n'umukongomani bita Fisto Kalala Mayele umukongomani wakinaga muri ekipe ya Yanga akabarekeje yaraguzwe miliyari imwe n'igice birumvikana no gutegereza tukareba SAPR ku munsi weje zatsinda ku munsi weje zakomeza ni urizo rikomeye cyane bivuze ngo twebwe nk'abanyarwanda by'umwihariko abakunze umupira w'amaguru burya nta muntu utakwifuza ku ekipe ya Soccer Rwanda isoka rwo itsindi komeza niyo mpamvu ku munsi wejo niyo nka mwese abafana b'amakipe yose mu Rwanda abakunzi ba ruhago ni ibintu bibiri biroroshye no gufatira iryo buryo ikipe ingabo z'igihugu ndetse no kwisupporting kuri stade mutitaye ku mukinnyi runaka mutitaye ku mitoreze ya Thierry Froger muze mubashyigikire ingoma vuvuzela kila kitu ku buryo Somalia mu minota nka 15 igomba kuba yamaze kurya nka 3 cyangwa 2 mu gihe muri buze pole pole museti birenge ko nabonye ikipe yihagaze hora sayine turaza kugenda tubidetaya gatanu kuri gatanu tubyinjiramo hanyuma ndabona ubutumwa bw'abavandimwe batandukanye yitwa Papa Baru wa Papa Baroteri n'umukunzi wa ikipe ya APR ati tuzayisezerera mfite icyizere abafana bazaza ari benshi bizashoboka nizere ko mutazongera kurimba za ndirimbo nizere ko abafana ba APR mutazongera kurimba za ndirimbo kuko nimwongera kuziririmba nanye nzavuga nti birashoboka ko hari umuntu wabatumye mutubwira amakuru y'ingabo z'igihugu nyamukandagira tubateze yombi gatanu kuri gatanu amazina n'imboni gaba Cyprien mu gakenke muzo
Biende yanditse ntabwo nabyumvishije, ntabwo nabisobanukiye rwose. Ubwo araza kongera no z'ubutumwa bwe ntacyo bitwaye. Ko hari byo ndasobanukiye rwose. Ndabona uwo bita Saint ati bonjour Kenya na Misiri nibo bazakina finale. Kubera iki se wumva ko Rwanda na Cameroon atari bo bakina finale? Yemfite ikizere. Ndabona ubutumwa bw'uwo bita Bibi ati bonjour. Ngo tuze tugire gute? Yo nta bafanigira se. Bibi aravuga APR, Bibi no burenganzira bwawe twitwasabaga rwose. Ariko rwose niba wumva bitakurimo no burenganzira bwawe nabandi ntacyo bitwaye. Waramutse neza bro rwose ibintu bya Kenesi byo guhora azamura amatike ngo promotion wazatubarije Ferwafa ko ibi bintu bimaze gusa nabi rwose kuri derby birumvikana no kuri matches zisanzwe koko wapi ntabwo ari byiza. None se Jimmy ufaniye ekipe konze kushaka kubufana Lyon Sport? Lyon Sport ntizamura buri munsi. Lyon Sport ntizamura buri munsi. Wari umva Ferwafa yitambika? Buri ekipe ifite uburenganzira, buri ekipe ifite uburenganzira bwo kuzamura ibiciro kubera ko ntabwo Ferwafa yagiye ngo igiye kwivanga mu by'ama ekipe kubera ko ntakiba. None se Ferwafa iraba obrija gushyira ibi biciro? Ferwafa ibahiye Kenesi arakubwira ati ngenda ashaka guhemba wenda. Lyon Sport irakubwira ati ngenda ashaka Rokiritema. Ferwafa irayibwira ngo oya. Urayibwira oya kubera kubaha iki? Kubera kubaha iki? Bundi baravuga ngo uguhara guhata. Ariko uyu munsi Ferwafa yabahata ngo bashyire ibi biciro cyangwa basetinge no mibare? Ferwafa ibaha iki? Nta kintu na kimwe Ferwafa iba amakilebe. Niba nta kibazo ubwo urumva yabifite irihe shingiro? Ndabona morning bro waramutse neza ko wankwepita ariko ni ryari ufite umwanya ngo tubonane? Have you nice day. Umeze neza cyane umutoza? Tuzavugana nta ribi. Vanda umeze neza president w'abafana ba ekipe ya polisi mu Rwanda no ku isi yose? Dr. Higiro umeze neza Nairobi? No butumwa butandukanye dukomeza n'amakuru atandukanye. Ubwo ni ubutumwa bwa hari butandukanye twagendaga twubaka kugira ngo tubusome. Twari tuvuye kuri PR nyemera twerekeza muri ekipe bita Kiyovu Sport dukomezanya nayo amakuru hari naya ngaya. Myugariro wayo umurundi bita Eric akaba yamaze kubona ibyangombwa bimwemerera kuzakina match ikurikira bagomba kuzakina n'ikipe ya AS Kigali muri AXE bivuze ngo azafatikanya n'uwo bita Gika Zindu Bahati. Hanyuma bivuze ngo Mbonye azajya ku ruhande rw'uburyo rwa kinyo musore bita Olivier Timbo umwana witwaye neza rwose muri match ya mbere na bakinye na Rwamagana match ari komeye muhazi. Hanyuma undi wabonye ibyangombwa yitwa Erling Braut Haaland, iri zina ryiswe na president wa Kiyovu Sport Juvenal. Niwe wavuze tumu umuntu ni Haaland bamusinyisha igitaraganya bavuga bati birakomeye bati uyu muntu zari na zari PR zera mu Rwanda baramusinyisha. Ariko hano Kiyovu Sport yarahiye rwose. Hari umuntu ubona ukabona ko ashaka kuzamenya umupira bijyanye n'imyaka ariko harane ni mukuru cya kabiri ntabwo abizi rwose ntabwo abizi. Kiyovu Sport yarahiye ariko yamaze kubona ibyangombwa guzwe 18 nyine imyaka 3 wamushyira pembeni se yahita kujyana muri FIFA. Kiyovu Sport yabitarakirirwa bashi Bobo na John Mano aribwo bagisoza kwishyura ngo baramwirukanye. Cya kabiri bara kimwe mu bintu ramaze kumenya ku Rwanda rw'abafana ba APR bagomba kwiyakiraho bagomba kwemera nuko uyu mutoza bita Thierry Froger agomba gutoza APR ku bubi n'ubwiza. Panga pangua panda ushuke mukubari musikubari juu ya nini babaye batarakira urwadiri ngo birukane n'undi? Wese urumva bishoboka ibyo bintu? Mwabafana mwe namwe mujye mushyiramo akantu ko koroshye cyane munabitekereza. APR iracyari muri yosaga y'umuriro yongera yirukane Thierry Froger. Kiyovu Sport Juvenal arakubwira ati ibyashi Bobo na John Manaho bingejeje n'injyuhaza ntabwo bishoboka. So Haaland rero amaze kubona ibyangombwa ubwo abafana ba APR mubyumve ko umuntu bita Thierry Froger utoza ikipe yanyu mugomba kubana nawe mwiyakire. Ariko mu mushyigikire birashoboka kubera ko ikipe iracyari cyane nawe nibwo yagitangire. Hanyuma Kiyovu Sport undi umugande witwa Sebo nawe yamaze kubona ibyangombwa. Fofo ntabwo arakira wa musore ukomoka mu gihugu cya Angola ntabwo ari yakira mu gihe uwo bita Sherifo Bayo uyu munya Senegal ntabwo arabona ibyangombwa we. Kiyovu Sport yacyarimo kurwana no kubibona ndetse n'uwo bita Basilua umukongomano kira ku ruhande w'utudred nawe uruhande rw'umuso ntabwo yari yabibona. Ariko biteganyijwe ko rwose bashaka kuzakina match kuwa gatandatu na ya AS Kigali bamaze kubibona. Hanyuma akaba ari cy'umuntu yavuga kuri ekipe ya Kiyovu Sport twerekeza muri ekipe ya Lyon Sport. Ekipe ya Lyon Sport uyu munsi
bafite match amikare ku munsi wejo bakoze imyitozo yitabiriwe na president wa equipe Rayon Sport arayireba nyuma kuyireba hita agenda ataganiye n'abakinnyi ndetse n'umutoza kubera ko yarafite izindi gahunda zihuta icyo wamenya cyo nuko ku munsi wejo umutoza bashoje yababwiye ko bafite match amikare irakinwa muri ubu buryo donc abakinnyi babaciyemo ibice mu buryo bukurikira abakinnyi 11 bakinnye n'ikipe ya gasoje umukino wa mbere wa shampiyona nta numwe uribuze kugaragara muri match bari buze gukina ahubwo abo bo barakora imyitozo yabo ku giti cyabo ku mugoroba isakenda mu nzove 11 babanje mu hatarimo abasimbura abasimbuye n'abaratari bari muri 18 bagiye gukina match amikare mu kanya isatatu mu nzove barakina n'ikipe ya Vision FC yo mu cyiciro cya kabiri niyo bari buze gukina hanyuma ku munsi wejo nibwo bazahurira hamwe indi nkuru muri ekipe ya Rayon Sport nuko bita Eric Mbizi kubwumvikane na ekipe ya Rayon Sport kimwe nuwo bita ifaso ifunga bandikiranye barwa bumvikana gutandukana impande zose.